Reka dukomeze isomo ryacu tureba uburyo ushobora gukoresha Excel mu gushyiramo amakuru ndetse ukanayatunganya. Niba udakurikiye amasomo abanziriza iri ngiri, ndagushishikariza kuyakurikira kugira ngo nijya mvuga amazina nka sheet, workbook, ribbon, cell, ujye usobanukirwa ibyo nshaka kuvuga. Reka dutangire dufata urugero, tuvuga yuko hari ibintu buri kwezi ukenera. Ibyo bintu ukaba ushaka kumenya amakuru arambuye ajyanye nabyo cyangwa se gutanga raporo. Ibyo dukenera, turakenera izina ry'ikintu, dukenere agaciro, nimero yacyo. Reka dutangire tureba uburyo bino ushobora kubikora, ugakora lisite nziza muri Excel, maze iyo lisite ukaba waza kuyibika ahantu, ukaba wayikoresha ubutaha uyikeneye, cyangwa ari na raporo ukaba wayitanga. Dukeneye nimero y'ikintu, tugakenera izina ryacyo, tugakenera hano agaciro. Reka nze hano dusibe. Mu gusiba hano, ndaza hano mubona mouse yanjye uko igaragara hano, nkandeho buto y'iburyo, kano kadirishya gahita kaza. Nindangiza nkanda hano handitse delete, mbe mbyigijeyo. Ahangaha ngiye gushyiramo nimero ya mbere. Kadufate urugero, nishyura inzu, nkaba nyishyura 70,000. Akabiri, nishyura umuriro, nkaba nkwishyura 10,000 ku kwezi. Icya gatatu, nishyura amazi, nkaba amazi nyishyura 20,000 ku kwezi. Icya kane, mfata ifatabuguzi kuri Huguka, akaba ari 5,000 ku kwezi. Icya gatandatu, icya gatanu, nkaba mbika amafaranga niteganyiriza, ubwiteganyirize, akaba ari 15,000 niteganyiriza buri kwezi. Murabona yuko dukoze lisite yacu kugeza ubu ngubu, ariko nk'uko ubibona ntago inogeje neza, ntago inogeye ijisho. Hano tugeneye kugira ino cell, ino colonne tukayigira nini kugira ngo bibashe kugaragaza bino byose birimo hano. Ndaje hano, murabona ko souris yanjye, mouse yanjye ihindutse igahinduka ikimenyetso. Hano murabona ko ari akamenyetso k'umusaraba. Ninza hano, murabona ko ihindutse ikagira utwambi tubiri, akerekeza iburyo n'akerekeza ibumoso. Nimeze gutya, ndakandaho, nkomeze nsindagire souris yanjye buto nkanze, nindangiza nkurure nigiza iburyo bwanjye gutya, murabona ko ije igaragaye neza. Kugeza ubu murabona ko dushobora kubona amagambo yacu yose uko twayanditse. Ubundi buryo bwihuse, imeze gutya nk'uko twayisanze, ushobora kuza hano ugagumizaho buto yawe, ugakomeza ugakurura gutya. Zino zose urabona ko zibaye selected, ko urabona ko zihinduye ibara. Nangiza nkaza hano hagati harimo kano kamenyetso gafite akambi kareba iburyo n'akareba ibumoso, nkakandamo inshuro ebyiri, ubona ko bise byishyira ku murongo neza. Ukomeze dutunganya lisite yacu. Reka dusibe ino mirongo yo hejuru, ntabwo tuyikeneye. Ndaza hano, ino souris urabona ko irebye hirya, urabona ko isinduka akamenyetso kareba iburyo. Nindangiza nkandeho n'aha hasi, nkandeho buto droit, right click, nkande hano kuri delete, urabona ko ivuyemo. Reka bino tubitsindagire kugira ngo binogere ijisho, kuko ni imitwe wa lisite yacu. Hano ndabiselectionye, nkanzeho gutya na souris, nje hano na hano. Ariko ubundi buryo bwo kubikora, ushobora gukanda aha, ugakanda kuri clavier handitse shift, hariho ahandi hariho flèche, hariho buto ireba iburyo, utumenyetso tumeze nk'utw'icyerekezo, ugakandaho rimwe, ugakanda inshuro ebyiri ugana iburyo. Ugana ibumoso wakanda akareba ibumoso, ugana hejuru cyangwa hasi wakanda akareba hasi, ushaka kujya hejuru ugakanda akareba hejuru nka gutya. Ahangaha ndaje nkanze kuri ino B ivuga bold, irahita iba nini, ubona itsindagiye gutya. Ino ni lisite yacu maze gukora. Reka noneho tuyibike kugira ngo ubutaha nituyikenera tuzayifungure. Ndaza hano muri file, nkande kuri save. Nimara gukanda kuri save, hano harambaza ahantu nyishyira. Nshobora gukanda hano kuri browse, bakambaza aho nyishyira. Nshobora kuza hano kuri desktop. Nkaza hano muri Excel, nkabikamo hano, nkayita "ibyo nkenera kwishyura", nangiza nkabika hano. Ninza nkabika ino porogaramu, nkajya muri ino folder ya Excel, ndabonamo ibyo nkeneye kwishyura. Ubona ko ninyifungura, reka turebe ko ari byo. Murabona ko ifungutse. Igihe icyo ari cyo cyose nshobora kuza nyikeneye, nkaba nayifungura, nkongera nkayireba, nkayikoresha. Reka dukomeze mu isomo ryacu rikurikiyeho, tureba uburyo wanoza ino lisite, ukayigira nziza kurushaho, ndetse ukabasha no kuyisohora muri mudasobwa.